Sinzi uko ubigenza, sinzi n'uko ubikora, icyo nzi ni uko iyo utegetse biratungana. Sinzi uko ubigenza, sinzi n'uko ubikora, icyo nzi ni uko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu ubikora, iyo utegetse bigatungana. Haleluya! Makalamando brere bene shanturavayagre. Hari ukuntu ubikora, iyo utegetse bigatungana. Haleluya, haleluya! Ubikora Yesu Kirisito bitungana. Tugeze ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa kabiri. Kino ni igitondo cy'umugisha cyo kuri uyu munsi wa 18 y'ukwezi kwa kabiri. Haleluya, haleluya! Turi kuri ya magambo meza. Haleluya! Uburyo kubana n'Imana bidufasha kwikorera. Icya cyenda rero, bituma tugira umutima wo kwicisha bugufi. Iyo tubana n'Imana mu gihe cyo kwikorera, bituma tugira umutima uca bugufi. Haleluya! Ntabwo wabasha gukorera Imana udaca bugufi. Ntabwo wabasha gukorera Imana maso la vinegrene mandurabaye wumva yuko uri umunyembaraga, wumva yuko ushoboye. Ntabwo bishoboka. Icyo gihe ntabwo Imana iza mu banyembaraga, Imana iza mu banyantege nkeya. Imana iza gukorera mu mitima iciye bugufi. La bon salive grene mandurabaya. Ijambo riratubwira ngo imitima iciye bugufi Uwiteka Imana ntabwo azayirengagiza. Birakwiriye ko twayikora duciye bugufi, birakwiriye ko twayikora duciye bugufi. Haleluya! Duce bugufi maze tubashe gukora ibyo Imana ishaka. Duce bugufi maze tubashe gusoza gukiranuka kw'Imana. Haleluya, haleluya! Umutima wicisha bugufi. Tugiye gusoma amagambo yanditswe mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo 23. Abagalatiya 15 umurongo 23 aravuga ngo: no kugwa neza no kwirinda bimeze bityo nta mategeko abihana. Haleluya! Kadore ku murongo 22. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwihangana. Bimeze bityo nta mategeko abihana. Imana ishimwe cyane. Umurongo 24 avuga ngo abakristo Yesu babambanywe kamere n'iriba n'irari byose, nibo tubeshwaho n'umwuka, tujye tuyoborwa n'umwuka. Twe kwifata uko tutari, twenderanya kandi tugirana amahari. Haleluya! Ijambo riratubwiye ngo tugomba guca bugufi imitima yacu. Ahangaha haravuga imbuto za Mwuka Wera. Imbuto za Mwuka Wera muri kino gice cya 5 ku murongo 22 n'uwa 23 havuga imbuto za Mwuka Wera. Izi mbuto za Mwuka Wera rero ntago zibasha kugaragara mu mutima udaciye bugufi. Umutima uciye bugufi niwe ubasha kugaragaramo imbaraga ndetse n'imbuto za Mwuka Wera zikaba muri uwo mutima. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro. Haleluya! Imbuto za Mwuka Wera ni izi ngizi. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana. Imana ishimwe. Umutima iyo uciye bugufi niwe ubasha kwera imbuto za Mwuka Wera. Umutima uciye bugufi niwe ubasha kugira urukundo nyarukundo. Ramos alivegre. Iyo umuntu adaciye bugufi agira urukundo ariko si urukundo nyarukundo. Abantu bakwiye gutandukanya urukundo n'urukundo nyarukundo, kubera yuko. Hari abantu bakunda ariko bafite inyungu, bashaka ibyo bashaka, ibyo bashaka kugeraho. Hari inyungu yifitiye ku muntu, yarangiza akamukunda. Hari isano afitanye n'umuntu, yarangiza akamukunda. Hari ikintu bahuriyeho mu buryo bw'umubiri, bigatuma amukunda. Urwo rero si urukundo nyarukundo. Urwo ntabwo ari urukundo Imana ivuga. Urwo si urukundo nyarukundo. Urwo ntabwo ari urukundo nyarukundo. Urukundo nyarukundo ntabwo rufite impamvu n'imwe ituma umuntu akunda. Nta nyungu n'imwe ibasha kubonekera muri urwo rukundo. Nta nyungu n'imwe umuntu akunda mbese bitarimo inyungu. Urwo ni rwo rukundo nyarukundo. Iyo umuntu afite urukundo nyarukundo, akunda Imana ariko agakunda n'abantu bayo. Kandi gukunda Imana bigaragazwa n'uko umuntu akunda abantu bayo. Ntabwo ibyo ngibyo bibasha kugaragara mu mutima udaciye bugufi, umutima utari mu Kristo. Ntabwo ibyo ngibyo byagaragara. Ntabwo umuntu yapfa gukunda umuntu adafite inyungu n'imwe, nta rukundo ruri muri we. Urwo rukundo rero kandi ruba mu mutima uciye bugufi, umutima wicisha bugufi, uwo mutima wicisha bugufi, uwo nguwo alo salive grenmando, niwo twifuza, niwo dusaba Imana ngo iduhe. Imana icyamukaduha umutima uciye bugufi, tukamenya neza, tugasobanukirwa neza n'urukundo rwawe wadukunze, waciye bugufi nawe. Hari icyo tugomba kumenya: Kristo kubw'urukundo rwe yaciye bugufi, yaciye bugufi, areka ubutware bwo mu ijuru, areka icyubahiro yari afite mu ijuru, aravuga ati: "Ndamanutse, ngiye mu isi." Yemera kuba mu isi y'ibyaha, yemera kuba mu buzima bubi kandi buciriritse cyane, yemera rwose kwangwa no gutukwa, yemera gusuzugurwa. Uko ni uguca bugufi. Haleluya, haleluya! Kubw'urukundo yaradukunze, yarakunze abana b'abantu, yemera gusuzugurwa, yemera mbese kwambara umubiri w'umwana w'umuntu, yemera kwambara kamere y'umuntu. Kandi ntabwo byari bikwiriye, ariko yabitewe n'umutima uciye bugufi. Mwene data, ukwiriye guca bugufi kugira ngo ubashe gusohoza umuhamagaro w'Imana, ubashe gusohoza icyo Imana yaguhamagariye. Lamoske levo ya grere bene shantoravagre, ubashe gusohoza umurimo Imana ishaka yuko ukora. Nudaca bugufi, nudakora ibyo Imana ishaka, nudakora ibyo Imana ishima, langosta rivegre, nutagendera mu bushake bw'Imana, ni ukuri ndakurahiye, ndakurahiye rwose, ndakubwiza ukuri, ndakurahiye, ntabwo Imana izakwishimira, ntabwo Imana izakwishimira. Imana yishimira abantu baciye bugufi, abantu bakora ibyo Imana ishaka. Kandi ibyo ngibyo nibyo bituma twera imbuto zikwiriye abana b'Imana, nuko duca bugufi. Aleluya! Nuko duca bugufi, Yesu Kirisito agashyirwa hejuru, imbaraga z'Imana zonyine zikagaragara muri twebwe, imbaraga z'Imana zidasanzwe zigakorera muri twebwe kuko twaciye bugufi. Hanyuma tuzera imbuto zikwiriye abana b'Imana, tuzagira urukundo, tuzagira ibyishimo. Haleluya! Urukundo n'ibyishimo, amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka, ibyo byose tuzabigira niduca bugufi, tugacira bugufi imbere y'Imana. Haleluya! Kandi gukorera Imana ni byiza yuko umuntu yayikorera yera izi mbuto: kugwa neza no kwirinda. Imeze bityo nta mategeko abihana. Mwene data, ndagusabira guca bugufi kugira ngo izi mbuto za Mwuka Wera zibashe kugeraho. Abantu bishyira hejuru, abantu bumva ko bakomeye, abantu bumva ko badasanzwe, abantu bumva ko ari ibitangaza, ni ukuri ntabwo izi mbuto zabageraho, ntabwo izi mbuto za Mwuka Wera zabagaragaraho. Haleluya! Zigaragara gusa ku muntu uciye bugufi, zigaragara gusa ku muntu wizeye Imana, akamenya ko ariyo Mana y'inyembaraga, akamenya ko ariyo Mana ishobora byose, akamenya ko ariyo Mana yo kwizerwa, akamenya yuko langola brine mandola basayine, nta kintu na kimwe cyabasha kurogoya umugambi wayo, akabimenya, akabisobanukirwa. Lokasilebo andola vagre, imbaraga z'Imana zigakorera muri we. Haleluya! Icyampa imbaraga z'Imana zigahora muri twebwe. Kandi imbaraga z'Imana ntabwo zakora muri twebwe tudaciye bugufi. Dukwiriye guca bugufi, dore kuba abantu baciye bugufi. Lama salive gre, nibwo tuzasohoza umuhamagaro w'Imana. Nibwo tuzasohoza umuhamagaro w'Imana, nibwo tuzasohoza umuhamagaro w'Imana, nibwo tuzakora ibyo Imana ishaka, nibwo tuzakora ibyo Imana yifuza muri twe. Haleluya, haleluya. Uwiteka Imana ibyo atubwira uyu munsi wa none, atubwiye guca bugufi, atubwiye kwirinda kwishyira hejuru, atubwiye kwirinda kwikakaza. Ramos alivegre, abantu barikakaza cyane, bakumva ko ari abantu badasanzwe, bakumva ko ari abantu bakomeye cyane. Ntabwo umwuka w'Imana ajya akorera mu mutima wishyira hejuru, ntabwo umwuka w'Imana ajya akora mu mutima wikakaza, ntabwo ajya akora mu mutima udaciye bugufi. Nuca bugufi umwuka w'Imana azakora muri wowe, nuca bugufi Imana izasohoza gukiranuka kwayo ku buzima bwawe, kandi Imana izakugira igikoresho yishimira. Icyampa Imana igakomeza kudushoboza guca bugufi. Mwene data, usenga Imana igushoboze guca bugufi muri kino gitondo. Nicyo ngusabira Mana we, dushoboze duce bugufi, dushoboze Mana tugendere mu bushake bwawe, dushoboze Nyagasani Mana data wa twese uri mu ijuru, twe kumva ko dushoboye, ahubwo twumve ko ari wowe ushoboye kandi ushoborera muri twebwe. Haleluya, twumve ko ari wowe ushoboye Papa, twebwe ntacyo dushoboye, ntacyo turi cyo, nta na kimwe. Halekerebo alovagaya mando malokrasi legrene mando descalavi. Haleluya, haleluya. Uri muri twebwe Papa, ukorera muri twe, ukorera muri twe, nta kintu na kimwe cyabasha kurogoya umugambi wawe. Uri Imana igira neza, uri Imana ishobora byose. Reka tukwemere Papa, tugucire bugufi, hanyuma imitima yacu Nyagasani Imana ibe mu mwuka wera tuyobore. Haleluya. Nibwo tuzabasha kwera imbuto zikwiriye abana b'Imana, nibwo tuzabasha kwera imbuto zikwiriye abihannye, nibwo tuzabasha kugira urukundo, nibwo tuzabasha kwishima no kwishimira Imana ndetse no kwishimira abantu. Haleluya. Nibwo tuzabasha kugubwa neza, nibwo tuzabasha lankosa livegrene mandolabaya gusoza ibyo yaduhamagariye gukora. Lamosa kayamando blele bene shantravaya. Reka Mana data wa twese mu ijuru, imbaraga zawe ziducishe bugufi, imbaraga zawe Nyagasani Mana lamosa livegre zitudebeske zibe kuri twebwe, twizinukwe Papa lavogrere bene shantrava, tubone ko ntacyo dushoboye. Mase ya kayamando blele ari wowe ushoboye muri twebwe Papa. Uyu munsi wa none Papa utugire neza, uyu munsi wa none utwiteho, uyu munsi wa none duhe ibidukwiriye, uyu munsi wa none ugendane natwe mu ngendo abantu bakora Nyagasani Mana, babone ukuboko kwawe, babone kugira neza kwawe Papa. Mana data wa twese mu ijuru, abarwayi aho bari ku bisasiro byabo Mana bagire neza, ubiteho cyane Mana, abari kwa muganga Mana data wa twese babone neza yawe mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro ya Nyagasani Mana aganze muri twebwe, twebwe abana bawe, abagaragu bawe, abaja bawe Papa, twese Nyagasani Mana tudeskele bene shanturava, tudasile bone shanturavaya, dukoreshwe n'imbaraga zawe, duce bugufi cyane, maze ukorere muri twebwe, uganze utegeke Papa, ganze utegeke mubyeyi mwiza, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Rangiza intambara data wa twese mu ijuru, ibihugu bifite intambara Nyagasani Mana birengere cyane Papa, alokaskele blene mandorabaya, kandi igihugu cyacu gikomeze kugira amahoro ndetse n'umutekano. Lasokaskele blene mandorabaya, dusenge isi yose Nyagasani Imana ngo abatakuzi bakumenye. Makola brise kerebene shantravaya, abakuzi n'abanyagasani Imana bakomeze kugwiza imbaraga. Lamos keleblene mandorabaya, bakomeze kuyoborwa na Mwuka Wera kubw'ubuntu bwawe. Imbaraga za Mwuka Wera zikorere muri twebwe. Urakoze kutugirira neza kandi utwitayeho. Reka amahoro yawe Nyagasani Imana aganze muri twebwe, kandi ibyiza wasezerana ukunda ukomeze kutugaragaraho Papa, uyu munsi n'iteka ryose, mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Bwiza bw'Imana bukugote, amahoro y'Imana ari muri wowe.